Ni ku isaha y'isaa 12 z'umugoroba muri gare ya Nyabugogo tubonye umubyeyi witwaje ibintu bisa nk'ibyo kwa muganga. Tugira amatsiko yo kumubaza, atubwira ko afite amaraso ajyanye kwa muganga ayakwiye ku bitaro bya Byumba mu karere ka Gicumbi. Uyu mubyeyi witwaje Francine avuga ko amaraso afite ari uyu mukazana we witwa Nisingizwe Yvette wabyariye mu bitaro bya Byumba, bagasanga adahuje amaraso n'umugabo we kugira ngo umwana we abashe kubaho akaba agomba kubanza kujya kuyapimisha mu bitaro bya CHUK akanahabwa imiti igura 900 igaterwa uyu mubyeyi kugira ngo umwana azabashe kubaho. Kazana wanjye ngo baramupimye basanga amaraso ye ntahuye n'ayo mugabo, biba ngombwa rero yuko ngiye kuri centre de santé iwacu kaje vuba banyohereza ibyumba. Banyoheje ibyumba rero ubwo ngeze ibyumba yarabyaye neza, biba ngombwa rero yuko ngo bapima amaraso ye nayo umwana nawe bisanga bidahuye. Ubwo baravuga ngo hari imiti ngo agomba guterwa ngo igomba kuva CHUK. Ubwo noneho ndababaza se igura amafaranga angahe? Bavanga igura amafaranga 900. Ndabase ayo mafaranga ashaka kuyabaha mukanzanira imiti, bati hoya bati ni wowe ugomba kujya kuyigurira. Ubwo noneho kare ndagenda mw'abaganga kuko siko abandi twazanye babasezereye, njye nk'abanye mu bitaro kananjye nkeneye gutaha, mwanye muri ikibazo cy'umurwayi wanjye nanjye nkataha. Barambwa bati nta kindi ubwo turaguha amaraso yajyane CHUK hanyuma bagende bayapime, ubwo nibarangiza nyine uragura iyo miti hanyuma wongera ugaruka hano ku ivuriro tuyitera umurwayi wawe. Uyu mubyeyi wakoze urugendo rw'isaha imwe n'igice aturuka mu karere ka Gicumbi kugera mu mujyi wa Kigali avuga ko yagerageje kwaka imbangukiragutabara yo kumutwaza aya maraso ariko akabwirwa ko bidashoboka, akavuga ko atazi naho ibitaro bya CHUK yoherejweho biherereye kuko byabaye ngombwa ko tumufasha kuhamenya tukamushakira na muti hamugeza. Nababaje se ntamberanse muri bumpe ngo njyane ngo hoya ngo ugomba kwitegera, nta kindi rero nagombaga kongeraho ntaho nzi nyine ni ukugenda nyobozi nyine munavuga ngo ningera hano ndare motari uhaze noneho mutege hagenda njyaneyo. Nubwo yemeye kuva Igicumbi akazana aya maraso mu mujyi wa Kigali atanahazi, uyu mubyeyi avuga ko atanyuzwe na serivisi yahawe, agasaba ubuyobozi bubishinzwe gukomeza gukurikirana ibigo bigitanga serivisi bizikuraho. Kubwo kubabara k'umurwayi wanjye ntago nayakiriye neza, ariko nabikoze kubwo umubabaro bw'umurwayi wanjye ariko sinayakiriye neza. Icyo nasaba ubuyobozi ni uko ubuyobozi bwajya burenganura abaturage nabura abaganga bakajya nabo babasha kumva serivisi z'abarwayi barwariye mu bitaro byabo bakajya bagira icyo babafasha ku byo badashoboye nta kindi. Ku murongo wa telefoni umuvugizi wa Minisiteri y'Ubuzima Kayumba Malik yatubwiye ko ibi bitabaho ndetse bitanemewe kuko hari uburyo bwinshi bwateganyijwe bwo gutwara amaraso mu kuyavana ku bitaro yajyana ku bindi. Uburyo busanzwe amaraso atwarwa mu buryo bwihariye kandi bwabugenewe kugira ngo umutekano ndetse n'ubuziranenge bwayo burusheho kwizerwa, bikaba biteye iki cyane kubona umuturage usanzwe ari uyitwariye akayakorana urugendo rungana gutya kandi hari uburyo bwashyizweho n'inzego z'ubuzima hirya no hino mu gihugu. Ngabo Jean Pasteur, BTN, mu mujyi wa Kigali.